ati nta kibazo umva rwose umva tuzarubana muri ibyo byo nta kibazo byo byo nta cyo cyari kimpangayikishe byari bibapfu yewe urekerera ubundi uvuga ikintu mwabunzi wanyu uri rwa ibise iri mu cyo mwabukangije haguruka Ndakubwira ikintu ntugikore. Nakoze iki? Icyo wakoze? Urashaka ko nkikubwira? Ngiye kubwanjye narakubwiye ngo nkufurira biriya byahe byawe. Siko nakubwiye waciye inyuma urabifura. Sinabimenye. Nimugoroba nasanze uri gufurira kariya gake. Uri kumesera uri gusasira kariya gakecuru. Ndakubeshyera? Ngusohore? Oya. Nshobora kukwirukana Beni ntiyabivuguruza. Uri kunyumva? Naje nje. Cyangwa nawe uri umugambanyi? Urumugambanyi ndakwiyamye ndakwiyamye mfite uburenganzira bwo kugusohora hano ntagutupa uri kunyumva kandi nawe urebye nabi uragambana n'abariya bantu ibi bintu bicayemo hariya biba byicayemo umwana nashakaga nakundaga wagombaga no kunyumva uretse ziriya nziririza unegera amatwi ndakumva bararya ibyo umwana wanjye yari kurya uri kunyumva uteze amatwi sinzongera n'umunsi warimwe kuba nagutegetse amagambo ngo ukore ku bintu byawe no kubagaburira ibiryo uzabiteka uri kumva ujya ukuraho ibya deni ibindi birundamo umuntu mwinshi bibananiye uteze amatwi uri kunyumva amba uyu munsi ni uwa nyuma sinzongera kubikubwira nzahita nkwirukana ujye udahembwe uteze amatwi nuko nkubwire iki unyumve unyumve kandi ubyumve ndabikubwira Ngo tuzarabagirana nk'inyenyeri
Nitwabona watubambe Nababyeyi bazana bagirana Nibabona wababambe Tuzara bagirana nk'inyenyeri Nitwabona watubambiwe Kwihangana ho tuzagerayo Tuzabona watubambiwe Tuzara bagirana inyenyeri Nitwabona watubambiwe Alleluya Alleluya Tuzara bagirana inyenyeri Nitwabona watubambiwe Amen, amen Abantu bagiye mu mwaka wa umeze neza nyine buriya waramutse buriya mba numva nshaka kuririmba dukora se tw'Imana ese uraririmba nasoma bigakunda cyangwa indirimbo yanditse muri icyo gitabo oya ntabwo yanditsemo ntabwo yanditsemo buriya mba nyifite mu mutwe rero umusomyi mwiza wabibye amakuruza ni meza ariko wagira ngo niyo abagaturika Bibiliya zose ni iz'Imana ariko ndayibona Bibiliya ntagatifu niyo isomera oya nta kibazo iyo ari yo yose itakurimo ijambo ry'Imana amakuruse ubundi nyine hari imbyutse rwose mwegere yatuvugane se amakuru yo mu cyaro wa mwana we se amakuru yo mu cyaro ni maremare rwose ntabwo wabona aho yatangira ngo ni naho yarangira nyine ndavuga hariya mu rugo nyine hariya mwasize kwa mwana we rwose uburyo biba byanyobeye mba numva kuvuga amakuru ya hariya iwacu biba byanandenze ese urayamenya uzi ko Karaveri nyine aherutse kumpamagara amaze kumpamagara umva arambwira ati ubu ndi mu cyaro nagezeyo ubu ngo sinzirwe nanagaruka mu cyaro nako yanze yagera yitwara ese zibaye iwe rero nanjye ubwo byaranyobeye namubwiye ese kuko iriya nzu uko atari wayubatse ukaba uri umugabo nkaba nayigonda ngo nze ndi umugore urashaka iki ati umva ngomba kwegeramo ariko utampa n'urufunguzo urugi nzaruca yaratuye rero imbere y'uko ajya amazu imbere y'uko ajya amazu nyine kuko yagurishije akagenda byose akagenda gutya akajya hanze akaba agarutse antesha umutwe yagarutse awungera ngo aho ajya ataza kuba amazu yawe ubwo nyine ngo arashaka inzu n'imirima byose ahubwo iyo gisanga uhaba byari kugenda bisa simbizi ngo nanjye simbizi rwose byanyoye iby'abavandimwe banjye rwose ubuse wa mugabo Karaveri nyine wambwiraga ko naza azunga umuryango mukongera mugasubirana abakoro kandi akaboneka amahoro wa muntu we rwose yaje ari ikirimo irahabiri ntabwo wajya kumubwira iby'imiryango ubu bwose wanabihera hehe uburiye madiya siko by'imiryango y'iki gihe bimeze nk'iby'ababyeyi b'iki gihe kubera iki siko zi iby'ababyeyi iby'abavandimwe byanyu ni ntabwo ari ibibazo ubuse wa muzaza ihangane komera tuzabana ahangaha tuzahabana kandi tuzabana neza na mama wanjye nubwo ari ahangaha ariko ndibaza nta kintu kizabangama tuzakomeza kuhabana none se mumeranye neza se na mama hari ikibazo nta kibazo tubanye neza Imana ishimwe ko mubanye neza suko atayitaba alo yego Mama Deya waramutse waramutse neza ko yego yego amakuru amakuru nyine turaho n'uburwayi mu kwihangana nanjye rero amakuru nkuzane ntabwo ari meza habaye iki po aha byakomeye Karaveri agiye kubitesha mutwe neza neza ariko se ubu bintu nzabigira nte kuko n'ubuzima umuntu aba yimbereyemo n'uburwayi ko ibi bintu nzabifatane ko buri munsi Amadiya Karaveri amutsindwa n'Imana n'ibiri yaza kuba yarapfuye kuko ntabwo nenzi ko yahindutse bigeze hariya aha po iyo umuntu yagiye mu mahanga biba byarangiye wa muntu we none se ugira ngo buriya agarutse nyine asese buriya yaje kudutesha umutwe ntitunareba nawe ubwo azakwica oya cyo kutwica byo ntiyapfa kubishobora uretse ko yenda ntiwamenye iby'abantu aha hari ikintu cyambabaje yakoze uzi ko yanzu yawe
ntago yishenye navuganye navuganye na makurata arambwira ngo ngo yanzu yayo ngo arimo arayishakira ngo bapangaye ngo bayigemo uvuze ku kipo none se ntago nkubeshye nibyo makurata yambwiye ngo arimo arayishakira bapangaye nayo nzi ko yenda zayo bamahugu ngo arimo arayishakira bapangaye none se urumva uriya muntu adafite gahunda ahubwo yamuzanye ni gute afatirenzo akajya kwishakira bapangaye none se kuki atayibamahugu we urumva ari kubahe sinza aho ari kuba ariko ubwo urumva ko ibintu bimeze uriya mugabo afite gahunda yo kuza akatwica akaturangiza no musa umuntu utangiye gufata inzu akayikodesha azi ko ari inzu yawe ukaba ureba umugabane wanjye ashaka kurutwara urumva hari aho ashaka kurusiga urumva adashaka kuturimbura ahubwo ndakubwiye ngo katubayeho ntabwo byoroshye pe rero sinzi wowe ukabyarawe sinzi ukuntu bimeze uriya mugabo niba umuntu azagira gute niba azakurikira ariko ngiye uko bibiri kose mama Diane nkubwize ukuri karaveri ntabwo umurimo wanjye azawutwara nkiriho ubona ko adushyimbo twanjye agiye kutwimba n'ukuntu narushye nshaka imbuto agiye kudutwara se ibyo byo ntubitekereza ubwo urumva nabyo bwonyine urugo se urumva umuntu wafashe inzu akayishyiramo abapanga wenda kwishyiramo abapanga urumva ibishyimbo byari byazoroshya ubwo ntacyo uzasarura nyine nibere wa ntabishoboreko erega wibitindamo imirima yarayifashe kera yarayijyanye makurata yambwiye ko imirima arimo kuyihinga ibishyimbo arimo kubibagara ngo rwose mbese yabya bifashe nk'ibye n'ubuse narushye nari we duhera koko ubuse n'amakurata ariko nawabyihishe inyuma nawe arabafashije barafatanyije ibyo byihora amakurata nawe n'umwana mubisha n'ubuse makurata namusigiye nimero yanjye namubwira ngo ancungira za ndebere iriya mirima arangije karavera araza kuri ibyo byose ntiyambwira ibyo byose nimenya ko ngombye kumwihamagarira ubwo se urumva batarimo watugambane nawe barafatanyije n'akagambane barimo none se n'ubundi kera ko bakundana ngo urumva batarahise bafatanye nyine reka nkubwire jyewe Paul rero jyewe ndabona rwose ni munde ku buzima ndimo n'ibibazo mfite rwose mumbabarire kuko ntuma nta kindi nakora mureke nipfire ahubwo maso niwo mwanzuro ufasha kugira ngo ukurikirane ibyawe ngo bareke wipfire wakagombye guhaguruka tukarwana n'uriya mugabo tukamutsinda kuko ukuri kose kurahari kuragaragara ugashaka izo mpapuro bikagenda bite ariko mama dia n'umwana w'uruhinja ukambakamba wamubwira kute icyo kintu cyaburiye mu nzu se habamo imyobo mu nzu se habamo umuyaga mu nzu se haranyagirwa ariko po wimbwira uko ko nawe byakubaho none se ubona izo mpapuro nari nzanze niwe ko ari izisako nyine kukwizera nari nabuze uwo nizera ntakunda ariko wishaguruka turwane n'ikibazo amahoro nipfire cyangwa se nzanasare kuko n'ubundi ntacyo bimariye kuba mbafite n'ubundi ni ugutuma umutwe nta n'ikindi kirenzeho mama Diane twasaze kuva kera rero ibyiza wagira tugakurikirana ikibazo kigakemuka ibyo kuvuga ngo bakureke ngo wipfire none se uko kuboko urwaye numva wavunitse ni ikintu kigiye kukwica n'indwara izakwica imvune izakwica none se iyi miserere buri munsi y'abasaza bagenda amasambu n'imiryango by'urumva ihereza riri ni urugamba tugomba kurwana tugomba gutangira kandi tukarusoza tukarutsinda ibyo wicika intege rwose ubwo ejo bundi uzaza uvuga ngo inzu yawe kandi ugomba kwibamo mama Diane rero nibyo nakubwiraga utazagira ibyo umenye ukagira ngo narakuriye ngo sinakubwiye ngo mumenye amakuru simubwire cyakora urakoze nubwo numva ibintesheje umutwe rwose sinzi ubwo ni ukureba ukuntu naza najya mu cyaro nkajya gushwana na karaveri gusa nanjye niyo gahunda mfite ngomba kurwana urugamba nka rusine ntabwo iriya mbwa ishobora kuntwarira umugabane ntibibaho iyi niba yarari umugabane we yarawuriye uwacu natureka duha amahoro ajye gusarira hirya
mbaga w'interimuhwe y'umwana kavugira ikintu kwemereye cyo nzamujyana ariko ibirukoze mbaga ruta zabyicuza oya nango nzabyicuza ariko narahubutse kandi azakora zikari we mama we ndakwinginze sibyo azakora zikari we mama kandi nazigira amenya yuko ngiye nageze mu buto ndakwinginze n'ukuri ariko mbaga rirumbire yuko uzava muri aka kazi nabi ibintu wazabi ni ibintu ntabwo byazavamo Urimura bisanyeje. Acho. Ubona igihe tumaze imyaka 20 yose nta mwana koko wowe urumva nta kibazo dufite muri uru rugo. Mukama wange, embesi, banange. Ureka kugira igihe nuko komeza kontesha umuntu urumva neza hama wa mama wa yarapfuye none nige nyuko gye wakureze urumva undi mama wumbaza no ubutigeze ubonana mbere hose aho kwago kugenda ufata birabyombo genda bifate ubyoze giravuga uko turi kwitegura no kugenda tugasubira mu Rwanda giravuba hasoni yarabwira Я не могу.